Bakristo bavandimwe Arikidiyosezi ya Kigali nejejwe no kubatumira mu muhango wo kwambika pariyu umunyiri cyubahiro Musenyeri Antoni Kambanda Arikiyepisikopi wa Kigali. Ni umuhango uteganyijwe ku cyumweru tariki 14 Nyakanga uyu mwaka mu gitambo cy'Ukaristiya kizaturirwa muri Paruwasi ya Rurindo, ikaba ari nayo Paruwasi ya mbere ya Arikidiyosezi ya Kigali kuko yashinzwe mu mwaka w'1999. Iki gitambo cy'Ukaristiya kizanatangirwa mu isakaramentu ry'ubusaseridoti. Ibirori byo kwambika Musenyeri Antoni Kambanda pariyumu bizayoborwa na nyiricyubahiro Musenyeri Andreze intumwa ya Papa mu Rwanda ari kumwe na Kardinali Peter Turkson uzaba uri mu ruzinduko rwe mu Rwanda. Ku wa gatandatu tariki 29 Kamena 2019 ku munsi mukuru w'abatagatifu Petero na Paulo, Papa Francisco nibwo yahaye umugisha pariyumu ahita nazishyikiriza abepiskopi bakuru, ni ukuvuga barikiyepiskopi bashya 31. Muri aba bepiskopi bashya 31 bashyikirijwe pariyumu abagera ku 8 nabo ku mugabane wa Afrika barimo na Musenyeri Antoni Kambanda arikiyepiskopi wa Kigali. Uwo mwambaro wa pariyumu ubwoya bw'umweru ugaragaraho imisaraba itandatu cyangwa itanu y'ubwoya bw'umukara cyangwa butukura, ikaba yibutsa ibikomere bya Kristo ntama w'Imana wabambwe ku musaraba. Pariyumu igereranywa n'intama yazimiye igatera ibyishimo umushumba mwiza uyitahukanya yihetse, maze imiterere yayo ikibutsiye Yezu wazutse abwira Simoni Petero ubugira gatatu ati ragira abana b'intama zanjye. Twibutse ko mbere yo kwakira pariyumu arikiyepisikopi mukuru avuga indahiro ye y'ubudahemuka ku buyobozi bwa kiliziya buhagarariwe na Papa, bigakorerwa imbere y'imva ya mutagatifu Peter intumwa, bitewe n'uko pariyumu bishushanya ubumwe bwa kiliziya yihariye n'umusimbura wa Petero. Muzaze mwese duhurire Rurindo ku cyumweru tariki 14 z'ukwezi mu gitambo cy'Ukaristiya kizatangira saa 4 za mu gitondo. Twihere ijisho ibi birori byo kwambika Musenyeri Antoni Kambanda pariyumu, maze tunafatanye gusingiza Imana tuyishimire intore yaduhaye.